Ndarambirwa, ntabwo muri basi wandorewe. Fata ibyawe, ndavuze ngo fata ibyawe, wibeshe urenge kuri uru rugi. Urenga. Cyangwa ndavuze ngo wibeshe urenge kuri uru rugi. Bwana rero, yemwe. Itonde, mwica. Ufite imundi ya mama, ufite imundi ya mama. Avuga mwica. Ufite imundi ya mama. Ushaka kunyice? Ushaka ko bigenda gute? Uko ushaka ko bigenda. Ninde uzagukwerera iho uzazikora zo kuja kukwa? Ngo ukora ibyo ushaka noneho. Njyewe icyo nshaka rero nuko naza kunazana uriya mukobwa kwa Sirigoshi. Ukamuzana he? Hano mu rugo rwanje. Mu iyo nzu? Ni yawe. None se wowe? Ndakubwiye ngo sohoka, ahambirwa kagwe muri we. None se wowe ukunze kutabyara? Ni njyewe utanga urubyaro cyangwa Imana irutanga? Iyo mana irutanga kutayirusabye ko wirirwaga ngo kuja mu masengesho, wabonye uwuhe mwana? Njye nzakomeza kubaho ndagahinja mfite. None se njyewe ibyo uri kubinziza? Njyewe njya gusenga bakambwira ngo nzabyara igihe cyo kubyara, tegereza igihe, tegereza Imana yampaye nikigera nzabyara. Ndagereza igihe icyo Imana yaguhaye nikigera. Nyine. Imana mufitanye amasaha se ubaga uri kureba isaha y'igihe bizagerera? None se ka nkubwire ya mama, nakwakure muzina kuko niwe utumye mivuga kunyita ingumba, nta soni ufite? Njye ndavuze Ibyo ngo byikururiye. Njye ndavuze ngo twatangiye 2020 hafi na 17, umbwire ngo guriya mwaka tugiye kubona umwana, turongera 2018 ngo tugiye kubona umwana, 2019 tugiye kubona umwana, tugeze 2026 ujye ngo yamamare ngo meze nihangane. Nyine komeza wihangane, kwihangana birarema. Ariko ubu kandi kwizera ariko kurarema. ubu nijye kaze nkubwire, nabwirwa n'iki tutagiye no muri bya bindi bavuga ngo abakobwa bagiye mu njigo, ukaza wari waragiye mu rushinga rwo kwifungisha, hanyuma ajyaho ngaburiramo umwana? Nabibwirwa n'iki ko utari waragiye muri ONAPO? Njyewe njya mu rushinge njyewe? Ubwo njyewe. Njye ntabwo naja mu rushinge, n'Imana irabizi. Imana ibizi, ariko iyo Mana murenganyaga mu bintu byose. Ubu ngubu ibihe bigeze by'ubu ngubu, abakobwa bubu cyangwa se abagore, icyo gihe injinge zari zaratangiye, wabona wari warabigiyemo mbere. None si abantu bagiye mu nshinge, abantu bagiye mu nshinge basi ngaha se haba hari inkovu? Ubwo si igihe cyose Baza mbango vuwe. wigeze Wowe kubona wagira. njye mfite inkovu? Katurebe. Reba njye niba mfite inkovu. Inkovu y'urushinge yo ndayo, ariko hari igihe waba wararuriye. Nararuriye si inshinge bajya bazirya. None ubwo jewe nkomeze mbane nawe imyaka hanyuma yo kubana nawe imyaka 8, umbereze icyizere, umbereze icyizere, umbereze icyizere ngo nzabyara, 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 ngomeze ngubane jewe? Nyine umbane, isaha nigera nzabyara. Niba Imana yateganyije ko nzabyara maranye n'umugabo nk'imyaka 20, tegereza zigere. Iyihe saha, ko hano mu nzu ntazanye amasaha menshi? Iyo saha utegereje ni iyi? Tegereza, Imana izabikora. None se ninjye uziha umwana? Nzamuterura sinze mutereke mu nda? Ayo mahirwe nyafite nabikora. Jewe ntabwo nakomeza kubana nawe. Ubwo umunsi wo nibwo mwanzuro rwa mbere n'urwa nyuma. Ibyo byo nabikubwiye. Inzu yo uyibagirwa nk'uko wibagiwe ibere rya nyoko. Ikindi ugomba kumenya, ntabwo nakomeza kwihangana zino myaka zose. Reka amakuru, ntabwo nabyemera amakuru, mbabarira pe. Ese ya mama. Narihanganye ndanesheje. Kangusaba imbabazi basi, mbabarira utegereze nk'imyaka 5. Eh? Njyewe ngira ute? Nk'imyaka 5 basi. Imyaka 5 ubwo ziyongere ku 8, zihite ziba 13. Nyine none se Njyewe 13 imyaka ni 13, myinshi. Abandi bagabo bareba utwana twabo bakatujana ku mazi, bakatujana hehe na he, bakadutembeza hose no mu bwato, hanyuma njyewe ibyo byose, nyuma y'ibyo byose mvuge ngo ngiye kwihangana izindi myaka 5? Imyaka 5 nyine. Nakwirukana ukaja kwa nyoko, inzu yanjye nkazanamo uwundi mukobwa ubyaraga cyangwa uwundi mugore. Mbese ni njye wiremye? Njyewe se ni njye wiremye? Njyewe ni njye? Njye byikururiye kujya aje kumbwira ngo simbyara. Oya, ubwo ni njyewe wabigukururiye. Ndakubwiye ngo sinshaka noneho kubana nawe. Wasanga nari wowe wabikururiye, kuko nta nubwo wowe wigize gupimisha kugira uje kureba se kubyara. Hari igihe ari wowe watumye ntabyara. Kwipimisha se ntibike? Windenganya nyine, uri kundenganya, ari ikibazo ari wowe ugifite. Hajya n'abagabo bajyaga kwipimisha, abagabo batabyaraga. Wiki? Barahari. Bataha basi. Batabyara. Hari n'igihe ari wowe ufite ikibazo ukaba uri kubimpora. Ariko naba mfite ikibazo, papa ngiye ko yambyaye naba ndabyaraga. None si kamubwira yarakubyaye yego, ariko ushobora kuvukana icyo kibazo cyo kutabyara. Wigeze uje kwa muganga asubira kubwira basi ngo twigeze tujya kwipimisha? Kibazo cyo kutabyara njye akaba ari Nyine njyewe utabyaraga. utakigira se Njyewe ujya hasi naba ukumurutura ngo uranyirukanye ngo akaba ari simbyara. njyewe utabyaraga. Oya, papa ntabwo yaba yarambyaye ndi umuhungu umwe ngo nyuma yo kuba umuhungu umwe mbe ndabyaraga, ahubwo ikibazo ni wewe. Eh? Ni ukuri kw'Imana we nsohora. Umva nkubwire amakuru ata, umva nkubwire amakuru ata, undeke. Nkureke iki ariko? Undeke cyangwa Ubundi nkuriture. njyewe nakwitondeye, okay. Makura, ndekura. Itonde. Makura, Nkubwire. ndekura. Nitonde twumvikane. Wanzanye Makura, ndisugi. ndekura. Icya mbere wanzanye ndisugi, uri kunyirukana, subiza usugi. Isuka itabyara ibaho. Nyine mbabarira. Ariko sha, ndagapfusha rugero inyange ije muziyakurinze, ntabwo uyu muhungu tumvikana. Reba nubwo izi nkwavu zageze zimaze gushira n'akagasigayemo, narasa arambwira ngo kagiye, kandi muri iriya minsi yagurishije inkwavu zanjye 10 azijyana mu mufuka. Gashuhe we, niko sha Gashuhe. Hereza. Ariko sha, usigaye uriteresha amaguru, wabaye ute? Ugiye kunsobanurira, tambuka. Kurana ibintu byose wumvaga wabikorana umujinya. Umushinya kakare wo gundeye. Oya. Uri gusuzuma iki? Uri gusuzuma iki? Mbwira, urukwavu rwari rusigayemo hano ruhehe? Cya gikwavuze? He. Cyari kiri gutera umwana, arakiguresha, ntakiguresheje. Gashuhe koko nakoze ndi kukwiyama. Gashuhe koko nzakwicisha inkoni. Gashuhe, izindi ziba zishanye mu mufuka, inkwavu zanjye 10 ukaza kuzigurisha. Ntuzi none ko nabonye gisigaye ari kimwe kiri gutera umwanda hano, ngava ngo ndeka ndeba aho mba ngicumiye, none icyo kiri. Ubwo waragicumye, noneho uzakigarura? Nagicumye, nakigurishije. Nzakwiyicira ubundi. Ariko ibyo tubivaho rero, umva nkubwire, ndaza gushakiramo izi ntacyo shaka. Burya rero mbonaga umaze kuba ikigabo. Maze kuba ikigabo cyane. Nubwo ukunda kunyiba ukaba igisambo. Ariko ni ugusahura mu rugo, ntuzi nja kuba abandi wanje umugongo. Ugasahura aho batakwemereye karindagira. Na hano ntibanyemereye na n'ubundi. Umva rero, umva, urabona buri rero, burya nubwo nari mfite nyoko, ariko umugongo wanjye bwo naracyashoboye. Burya ntabwo nawe gutikura umugore. Twumvikane, twumvikane. Ndavuze Njye ngo ntabwo ndakura wa mugore. nabyemera. Ndavuze ngo ndakura wa mugore. Ya mama, ndekura. Ushaka iki? Twumvikane. Ushaka iki? Uzi icyo nshaka? Sinakwihanganiye, sinkwihanganiye imyaka yose, sinkwihanganiye. Ndakwiyamye. Sinakwihanganiye. Ndakwiyamye. Njye mpereza ubusugi bwanjye, nurangiza ubu nsubiza mu rugo meze nk'umugore. Hanyuma yo kukwihanganira imyaka 8, birangiye ushaka Njye kunyiganzura. nakubwiye ko ari igihe ubona afite icyo kibazo cyo kutabyara. Namenye ko waje uri isugi, ko nigeze mbona bya bindi bavuga bijaga mu buriri. Ibikisi. Bimwe Bakunda uvuga ngo umusazi basi. Ubwo Njyewe sinasoma. uranzibishije. Ndakuzibisha. Ndakubwiye ngo ubugore bwawe ndaburambiwe. Ya mama. Kubwira ngo wa mugore we, ubugore bwawe Ubwo rero ndaburambiwe, ugahambirwa. Ya mama. Jewe hanyuma y'ibyo utangiye no kumema, hanyuma y'ibyo utangiye no kumema, wa kigore we. Ya mama, nakwiye. Iki kigore cyo gapfa nabi. Ya mama. Ndavuze ngo wa kigore. Genda. Ikigore. Ndakwiye. Kandi Ya mama. Ndavuze ngo wa mugore we. Genda siyo. Ikigore kirananiye. Ntugire ukunda kumenya. Ariko ushaka iki? Ushaka iki? Ntabwo wandenza amavi. Ushaka iki? Njye wandenza Ushaka amavi. iki? Ushaka Undenza iki? amavi. Ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka Ya mama? iki? Ushaka iki? Ngubane. Ushaka icyo nkwereke? Ngubane. Kwemeze. Ngubane. Kwemeze, kwemeze. Waba witonze, witonze, uretse wajya afashe, uretse wanyishe, wanyishe, wajya. Uzongera kumenyera. Uretse. Uzongera. Wajya. Uzongera. Wamvunye. Ndanakwiyamye we. Wajya, uretse. Ziba. Wa muheru. Kwasa, tembera. No wibesha, wa muheru. Ndi kubyumva ngo uracashoboye. Ye, none sha, wajya watangira gukunda? Gake gake, gake gake. Wumva ukuntu bimeraga? Ndabyumva ukuntu bimeraga gukunda. Igitekerezo ngiye kuguha rero ntukigwanye. Yoye, mbwira. Uzi ko ndi kugenda sha hino mu buriri, ariko hari agakobwa twavuganye ko kwa Sebigori. Kajya kakandi k'inzobe? Yego nyine. Gafite amayunguyungu. Nanjye nigeze kwikozayo. Ubwiza ko kisha ye nindakubwiye kujeyo. Bose ndakubwira ngo uje wowe, uko wowe wajya gukora iki kandi naragiye? Nzaza ndatera turongore sha. Ndetse icyo nicyo gitekerezo wari ugiye kumbwira. Uramurongoreye? Ndetse ntabwo uri umusore. Maze rero shaho, Gashuhe, tuzicana. Ntabwo nje nzagenda ugenda tereta ngo ugende ukunze ngo niwabwiye n'iki ko nagezeyo. Aho ko wowe wajya kugira ngo kandi uri umusaza, muri umusaza ni uwo kuja mu bana be. None nzabaho ndagira umugore? Utagira umugore. Ndagira igihine mu buriri, nako kaza kakanshusha wacana we, ngongera agasubiza ubusore. Ni uko uwo mukecuru ugiye kureba, umukecuru mungana wese ntawe yagushusha. Ukazana umukecuru wowe katsindwe, ukundeba ukabona njyewe n'amafaranga ganjye ko urazana umukecuru. None hanyuma nuja kuzana iyo ngumi yo niretaga, none njyewe nzazana iki? Zaza kuzana umukecuru. Uzaje guteza n'ahandi, umukecuru azamarira iki? Ntaho ngiyeyo rero. Umukecuru nzamutuma kuvoma. Nyine nanjye- Umukecuru nzamubwira ngo nsasire, umukecuru azansusurutsa kandi nawe azaba ashaje. Nanjye ntabwo ngiyeyo rero, ndaguma hariya maze turebe. Uragomba kwa Sebigori. Ndaguma kwa Sebigori. Umva agashore rero, njye nakwica nkakwirega rwose, ntabwo njye nzasangira nawe umugore. Eh, turicanirayo rero. Gashoka. Turicanirayo. Uramurongoye? Eh? Uramurongoye? Ni gakeya ariko ntabwo narumva. Maze icyaha, gaciwe ndakwica, gaciwe ndakwica, gaciwe, umva, vuga ngo ntabwo namurongoye. Ntabwo Gaciwe, vuga ngo ntabwo namurongoye, ntababara. Nyine. Cyo kumbesha. Nyine umva, manza umbwire. Cyo kumbesha, gaciwe. Njye ntabwo ni byagi, ni gakeya. Gaciwe. Ntabwo namurongoye. Ye, umva rero twumvikane, ntashobora guha n'amafaranga gashuhe, ndidupfa ubusa. Yo, ntuzongere no kunyibeshaho n'umusina gumwe, uri kunyumva ukwasa. Ambiko kagwe muri masi wandorewe. Fata ibyawe, ndavuze ngo fata ibyawe, wibeshe urenga kuri uru rugi. Ndarurenga. Njye ndavuze ngo wibeshe urenga kuri uru rugi, noneho wibeshe. Ndarurenga. Wibeshe. Ndarurenga. Yemwe, yemwe. Wibeshe. Yemwe kuko yamamaye, yemwe. Amaheru. Yemwe. Amashyigo. Yemwe, yemwe. Amashyigo we. Yemwe kuko yamamaye, byagenze Buretse. gute? Buretse, buretse. Byagenze Reba. gute? Ngiye kurikingiza, ngiye kurikingiza. Byagenze gute? Ziba. Yemwe, mutuze, yemwe, mutuze. Bwana, yemwe. Itonde. Yemwe, ufite umuntu yamamaye, ufite umuntu yamamaye. Buretse, mwica. Ufite umuntu yamamaye, have, yemwe. Izi ntambara zose narwanye kugera iwe urunani. Kigore, hagarara. Mutekane, mutekane. Mureke. Kugira ngo he? Mureke. Byagenze gute? Hasi, muticare mw'abantu muri iki gikundi, abantu bakigwana ntibamubizi. Yagiye ibesha. Muhumure, mutuze, muri iki gihugu ndi abantu bakigwana, ni ukuri. Kurikingiza. Mwihangane yemwe, mwatuze kuva mw'abantu mwihangane muri iki gihugu. Amahero. Simupfuye iki muri make? Oya, muri make mupfuye iki? Baziyongegerayo umugabo. Tuza, cisha make, cisha make. Baziyongegerayo umugabo. Tuza, wowe tuza, numva ubusobanuro, wowe numva ko icyo nabafasha ngo byagenze Iki gute. kigore Oya, nawe maranye nacyo imyaka 8. Ikigore ninde? Tuza. Wakwitonda. Kwihangana niwo muti w'ibibazo, tuza. Umva rero. Nsobanurira, ndacyumva. Iki kigore imyaka tumaranye ni imyaka 8. Nuko sema. Ihangane. Iki kigore Ingo. ndakuye umugore. Bivuga, ntacyo ndi gukunda. Narindukanye kandi njyewe ntundukanaga, ndasenga, ariko aya maheru. Uzi turasengana. Ahaberaga ingegera ni hano rero. Ah, nubwo nsengaga nkaba ndatukanaga, aga maheru yewe narayazanye za 2017. Yazanye amaheru. Nkundanaga. Uri kubyumva? Yazanye amaheru. 2027. Ingo. Kigore ndangije nakumugore ndangije ndamuzana, dutangira ari kumbwira ngo gura mwaka tuzabyara, tukongera ndagura ngo tuzabyara, nukundi gukurikiyeho ngo tuzabyara. Imyaka zibaye imyaka 8, umugore nta mwana twari twabyarana. None ni njyewe uzakomeza kwihangana? Mbaye ndamubwiye ngo nawe washakisha ibyo abandi bakora. Sigaho. Urumva? Umva nyine, icyo mupfuye ni icyo. Ya mama. Tuzi. Urya nje. Oya, mutuze. Urya nje. Ikintu mupfuye ni icyo, mbega ingingo Urya nje. mukuru. Arya nje. Arya nje. Mw'abantu mwatuze, mw'abantu muba icyo cyo kutabyara ndo. Azanye injogoro, azanye sekirite mbere. Eh? Wamuha izo tegereze mwazigiye si kandi. Bayo. Nase muje. Uru mugore ndi kubona mw'abantu n'ibiki byagenze mu Wewe uzi Eh, Mureke. Mutuze, muticane mw'abantu. Mureke. Mureke, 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 mureke. Yamamare ko. Mureke, mureke. Kunze kuri umurokore wake. Mureke, mureke. Muticane mw'abantu. Mureke, mureke, mureke. Mutegwana mw'abantu, muticane. Ya mama. Ubuyobozi burahari bwabakiza. Yagakinga. Nari kumwikobesha. Nari kumwikobesha keme. Nyine. Ntaje aramenyera. Tuzibwire inama mw'abantu, ikibazo muri gupfa ni iki? Sinababwira mu gihe Ingegera. Ingegera ivuge ngo simbyaraga. Si muri make wombwira ubusobanuro byagenze. Ubusobanuro njyewe aza ari kumbwira ngo njyewe ndingumba simbyara. Abwiwe n'igiswahili ari we ari utabyara. Yaba mare gira usohoke, ikibazo tugiye tugikemure nyine nanjye abana. Naze. Naze. Icyo kintu burya Naze mwere. Icyo kintu cyo ndi kumva, icyo kintu banyereka bajya gutaka igitabo. Gapenari kagwa muri bose kigera zo gahambirwa ziri gushaka kuza kunyinjirira mu rugo, ngo kiriya kiri kuza ngo kiri gukiza coga kiza imbwa yase. Kikore cyakora nanjye rwa rugore ndiruzangarukira mu nzu. Kubaho nda mwana mbyaraga. Mama niba atabyaraga na papa akaba atabyaraga, nanjye yaba ndabyaraga. Njyewe. Hambirwa. Yaba wibeje wa kigo, yaba kibeje mwana nari kugikaraga. Ngagicundagura mwana uretse mwana. Mwana we. Umugongo. Yo. Mama we. Ah. Imvune yose sinari kunyimuvunikiraho manje namukindagura. Mana, mana, mana. Ko ndakibazo. Ariko mukanga makuru bayi. Mbaye iki se sha? Uzi icyo wangegira ngo ni mu mwanya wawe ibyo nkoreye? Zigari ya. Yamamureze kandi mwapfuye. Twapfuye iki si ko mu myaka twari tumaranye yose? Sinzi ibyamuteye uyu munsi araza aranyirukana ngo simbyara. Hajya no muri mwabyara. Ntabwo twari twabyara. Noze arakurukanye ngo uje iwanyu. Aranyirukana. Icyo cyonyine nicyo akujije. Nibyo nzishije nta kindi. Ibyo bibazo biroroshye cyane. Ubu umuti gwagikemura. Fini bigahita binakemuka. Umuti si wagikemura ni uwe. Uhereka nza ngo urumva. Buriya ubwo urukundeba guca ntunebere mu y'abasaza ngo ndasesa nanjye mu basore ndiyisonge. Yewe gashuhe wabwiye niki kwiyazana nagendaga? Wabwiye niki kaya kayira? Ubwo wowe kuri kubizo wayobaga yitwa nyeze koko. Wagiye ubuzi ko njagayo? Ndoye none nagira ngo wanyura ngo ukomeze ukagenda. Ntuzi nzi ko ushaka gufata mwatura duhinje. Ako gashuhe twumvikane gashuhe. Urana umugore wanjye gashuhe. Gashuhe urana umugore ntabwo nta mwana uje hose yagiye. Urukumva? Je nushaka kunyice. Ushaka kubigenda gute? Uko ushaka kubigenda? Nini uzagukwerera? Ihuzazikoreze kuja kukwa. Ngo ukora ibyo ushaka none. Ngiye dushaka rero nuko naza kunazana mukobwa kwa Sirigoshi. Ukamuzana he? Hano mu rugo rwanje. Mu yenzu. Ni yawe. Njye nambitse agasanga uri umukobwa wakoje ibirenge mwa iriya nzu. Hapfa n'umuntu. Ugiye kunzungura gashu. Ugiye kunzungura ngiriho. Njyewe nta mugore wemera kugaruka mwa iriya nzu. Tujanirane muze ntinkubahuke. Urabizi warabyaye ariko ntinkubahuke pe. Ikaragu uko ushaka. Gashu! Ariko nyuma yaho. Gubi. Buriya nani nagutikura uba ngakujaga pima. Gutikura si wenda tuzanye nibiki. Nyumva ngubwire ubundi weho hari icyo utanabonye. Buriya hamamare hari igihe umuntu bamuhaga amahirwe yo kugura imodoka nziza ariko akabura agandi ko kuyitwara. Aha iyo modoka rero niba yamamare yarayiguze yagira amahirwe yo kuyitwara. Hani naringiza ati iki imodoka nje ndacitwarira. Njyewe kankubwire pe nyuma y'ibyo yamamare namubereye umugore mwiza nanga kuja mu buraya nanga gukora umushinga w'uburaya hari n'igihe ari utabyara akaba ari kubimpora. Nicyo gihe rero buriya nicyo gihe rero ibintu byari weriyimye mu buzima bwawe ngo ubikore. Buriya nicyo gihe ngo ubikore buriya nawe ukavuga ati ibintu byandidagaduye ahari. Indasubikora. Ndabikora buriya rero kureba nakundutirayo neza. Vahose. Ari ibintu uri gucisha mu zindi nzira. Buriya weho urukundeba gute? Cyari akunda urunyiza. Winkora hose nawe reka kubura shwe. Wajaje atujisha ibintu mwana bikagenda ku murongo. Uri kureba. Buriya yamamare ngo kwa ari kumureba kuriya ari ibibazo byose biriho atabyara. Ariko buranje yewe usanga buranje yewe. Bwana utwimere sagira no kubihangara nje nawe nakwemera umuntu umeze nkawe wowe. Buriya nuko ntanduzi ari ngurebe. Buriya newe buriya kera n'abayamamare bose baranyemeraga bakavuga ati wewe abantu bose bo muri izi karitsiye ni wowe jaja urabagira n'inama. Okay sawa ubwo ni wowe waheje yamamare ngo anyirukane nimba ari wabagiraga inama ngiye byo bintu wakoze ngo ntari byiza. Ibyo umutwe mubi. Ni nta ushaka abantu ngo bakore imico mibi. Rero nukuvuga ngo ngabuca we niba nkubaje ngakubwira ati yamamare mureke uvuga ati Serufigi ni wa muntu uri mu nshinga neza mo hagati. Burya nawe wakwinjiramo yanjinga ikagira ikibyara. None se kuvuze ngo abasore mwikaritse no bagiraga inama ari nigari wawe wangaje yamamare bira bintu byo kunyirukana n'imyaka yose twari tumara. Abari ngewe mugiriye n'inama kugira ngo abari igifene. Iya utuze ture mutima w'urugo kutuje nuko utene byo bituma mbora ngutakagiza sha. Iya. Nda kintu buri kimwe cyose gisabwa. Nakigukora n'ibinazabwe ko kawugira uraho nijoro ari igihe n'Imana nagirukana nkubwira ati wigire mwari rajuru Imana ndagira ikintu. Urashanyemerera ndari. Wandi kwana n'urugabo rw'ururaya gusa. Tujana ubwo busa bwawe shana ubundi ukwemye ibishimba bakurenze imisozi. Gubi gubi ndamuzana ejo ndaramuzanye Gashuhe gubi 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 Gashuhe kandi Gashuhe nzakwica. Ketse n'umuzano uzi uko murakomezanya mukagenda muri ruhurura mukajana. Ugiye kumbwira nkuko abana ba Petero bagize se bakamuca impanuka yasezeranye n'umugore wanje nawe turabonana. Umva rero nkubwire, umva nkubwire, njyewe nuwiha kuba umugabo ushaka kuba umugabo nkanjye ntabwo uzampera mu rugo. Kandi avuze ngo nyubake. Genda n'ubundi nje ngiye. Ugiye? Ngiye. Nawe numva ushaka kuzana undi mugore. Ndakureba uramutungira. Nta soni. Ikicara ko cyakaze. Kumenya barangira ngo kwa Petero, uzi ko Petero yazanye umugore nubwo yari akuze mu gusezerana bakamuca mu nzu akajya kukodesha inzu. Ubu akaba yarongeye kubaka bundi busha. Mbega urwana. Yewe we. Ariko ntaco ndiyambaza ubutegetsi nibwo barafata umwanzuro.